Yes, reka ngusuze kandi ngwikaze nizere ko umeze neza cyane we turi kumwanga kuri BARYINYONZA Talk Sport nze kuri amahoro kabisa wa gatandatu umeze neza cyane hanyuma ndagushimiye cyane ukomeje kwa nanjye muri kano kanya ndagushimiye cyane ko wasimo ko tuganira ku mikino kaza kunshyigikira warakora subscribe ukanakora share ukanakora comment cyangwa ukanakora like bari ibintu by'ingirakamaro cyane naho utarabikora igihe ni kingi kugira ngo bikore tujye dukomeza kubana muri uyu muryango naho utameze neza muri kano kanya ntago ndakwirengagiza ahubwo ndashaka kugira ngo wihangane ushobora kutameze neza kuri impamvu nyinshi zitandukanye kabisa ntabwo zabura muri buno buzima bwacu bwa buri munsi nasanze atari n'ubukene cyangwa ubushomeri cyangwa intambara gusa ari umuntu agira ibibazo mu mutima ntamere neza mu mutima ariko nibuze ko utameze neza ihangane bizarangira uyu munsi wa gatandatu rero wa gatandatu urimo imikino myinshi ariko ntubuza amakipe cyase ntubuza amakuru kukomeza kuvugwa yaba pre-match reactions ziba zarari nyinshi ariko muri kano kanya mureke se tugaruke mbendetse kugaruka kuri pre-match ahubwo hari ikintu nshaka ko tuganira nge namwe ndashingira ku bitekerezo by'umugabo witwa Souness afashe umwanya aganira kuri transfer za Chelsea agira ikintu zivuga nicyo kintu ngiye kubasobanurira ngaha ndagira ngo namwe muze kuza tubiganire noneho mumbwire uko mubyumva kuko tubiganira nk'ibisanzwe tureko ko niba ikintu kirimo aratubwiye ngo transfer zakozwe na Boehly muri Chelsea ziri hafi miliyoni 300 z'amapound ngo yabikoze mu buryo bw'ubusazi ngo ntabwo yabashije kwinjira mu buryo bwa nyabwo bw'uburyo Chelsea kwiri kugura mu bitekerezo bye atagira avuga ngo Chelsea ntabwo yikeneye Cucurella cyo ni cyambere aravuga ngo Chelsea ntabwo yagombaga gutanga miliyoni 70 z'amapound kuri Fofana ngo aya mafaranga ari menshi ati ikindi kozana Aubameyang n'ukuzana ibibazo muri ikibazo kozana Aubameyang so ni bitekerezo by'umugabo witwa Souness nshaka ko tuganira nkabereka ngaha mu biganiro byo tukajya ukuntu tubigena no ukuntu tubitwara Boehly igejeje kwinjira muri squad ya Chelsea agegeze kongeramo imbaraga binyuze muri transfer window Chelsea yishyuye amafaranga menshi cyane ku bakinnyi benshi batandukanye bava mu equipe menshi atandukanye muri summer ya 2022 yamaze kuba closed Chelsea yagerageje gukoresha imbaraga nyinshi nk'izo yakoresheje muri 2003 ubwo yayifataga umuherwe witwa Roman Abramovich gusinyisha Fofana ni ikintu gisa no cyateje uruntu kujyanye n'amafaranga atanzweho reka mbigane muri buno buryo sasa tubyijemo neza Roman Abramovich mu myaka 20 ishize ubwo yazaga muri equipe ya Chelsea byari ijoro ridasanzwe umukino wa mbere uburyo yagiye twara ibintu hari umugabo witwa Pini Zahavi yari inshuti ya Roman Abramovich n'umuntu wamufashije kugira ngo arebe ko hari ikintu kinini yageraho kinini mu byukuri kuko Pini Zahavi n'umugabo abantu babanye nawe bakubwira ko yarazi umupira yarazi ibyarimo Pini Zahavi ni umuntu sizuko nabasha kwigusana ariko imbere ya Abramovich yari umuntu umufasha cyane ibintu bimwe na bimwe yanabaye muri Manchester United n'umugabo witwa Pini Zahavi kuko ni umuntu waje kubaka Chelsea avuye muri Manchester United yafashe Manchester gutwara ibikombe bitandukanye araza muri Chelsea zakoza kubafasha niyo umuntu avuga ngo wubatse projet ya Roman Abramovich so Zahavi rero yabanye na Boehly ikindi kuva Roman Abramovich ubwo yazaga numwe mu bantu bavuga ko bakoze amakosa kuri za transfer bakoze ariko ikinyenze ko ari kugira ngo arebe ko yacungura ikipe ya Chelsea uko yisanzira hano bicane ashaka kwicungura kugira ngo arebe ko yayizamura ikaba ikipe ikomeye yashora amafaranga menshi ku isoko icyo gihe yashora amafaranga menshi nta bumenyi bwinshi yari afite ku isoko bwari gutuma ashora amafaranga menshi azi neza ibyarimo ahubwo agombaga kwifashisha abantu bazi umupira kugira ngo umufashe Abramovich yaje kugeraho owner wagize success mu mupira ariko iminsi ya mbere muri Chelsea cyangwa se ameze ya mbere muri Chelsea yaragowe cyane no gwifata ibyemezo ku giti cye biba ngombwa yuko ashaka aba expert bari bazi ibyo bintu by'umupira yataye amafaranga menshi kuri icyo kintu cyo gushaka abahanga bazi ikintu cyitwa umupira so success ye rero yayigezeho kuva kuri ndasose muri Chelsea navuga ngo n'umugabo ugize success kuva yaza so uyu munyamerika rero witwa Boehly birasa naho nawe arashaka gukora amakosa nkayo Roman Abramovich yari yakoze mbere ngo ndi kugenda ku bitekerezo bya ibyo ni kuvuga si ibyanjye ni kugenda ku bitekerezo bya byumvana witwa Souness so mu bihe bya mbere n'undi bya Abramovich yaragowe cyane abafana batangiye kubona ko hari azapfa kugura gusa ariko nta kintu bizageraho so n'uyu muvandimwe rero witwa Boehly sama ya mbere kuri transfer market
atanze miliyoni hafi 300 z'amapound agerageza kugura abakinnyi ikipe ya Chelsea. Abantu batangiye gutekereza ko ntago Yakoze signings zari zikwiriye mu by'ukuri. So ushaka kubyuma muri ubwo buryo reka amafaranga yashoye kuri Cucurella ku ruhande rwa Souness arakuvuga ngo it makes nonsense, nta kintu kirimo. Ati Chelsea yari ifite Marcos Alonso, yari ifite Ben Chilwell, abo ngabo bagombaga gupushinga. Reece James nawe ngo umuntu ashaka kuba yaza akaba yagufasha kuri urwo ruhande. Ati Cucurella ni umuntu bari bakeneye cyane. Souness atoya siko mbitekereza. Chelsea yashoboraga kuba yamufata imwambu ikipe yitwa Man City kuko amushakaga cyane. Souness tubwira ko ngari yo mpamvu ikipe ya Chelsea yashyize imbaraga nyinshi kugira ngo iri ko yabona Cucurella. Umuntu uko ikipe ya City yamushakaga cyane bakumva ko umukinnyi City ishaka wenda yaba ari ku rwego rwiza cyane. Kuri iyi ngingo ya mbere niho nshaka kumuza guhita mu mere bitekerezo. Ese kuba Chelsea yarazanye Cucurella kuri miliyoni 65 z'amapound yarakosheje cyangwa se ntago ari business yari kwiriye? Murabyemeranya na Souness aho ngaho muze kuza kumva ibitekerezo, muze kuza kumbwira uko bimeze. Twikomereze ntago tuza kuza kubitindamo. Akubwira ko ndavuga Souness akubwira ko ikipe ya Chelsea yakeneye center backs kubera ko Antonio Rudiger na Andreas Christensen bari bamaze kugenda, basigaranye umugabo w'imyaka 37 witwa Thiago Silva. Iyi myaka rero n'umukino akene bakagura ko yakeneye kongera kuzana umukinnyi wo mu center back. Ariko nonanga ku center back akibaza zari zikwiriye miliyoni 70 batanze kuri West Fofana. Usomye imyaka 21 nibaza ko afite potential, azazana potential muri equipe ya Chelsea. Uyu mupapa akibaza ngo byari bikwiriye ko yatanga miliyoni 70 kuri West Fofana, ntago ari panic buy. Akanakomeza kuza kukama ibitekerezo muri comment muze kuza kumbwira. Ikindi kuzana Pierre-Emerick Aubameyang kuri deadline ubwo soko ryigwa n'ibishari y'abakinnyi ryari rigiye gufunga. Ikipe ya Chelsea yari keneye umutayizamu, kandi ubu ngubu kuba barazanye Aubameyang wavuga ngo bazanye rutayizamu ushobora kuza gutsinda ibitego ikintu batari bafite kujya kano kanya byari bigoye ko babona. Umukinnyi ya 33 umukinnyi w'umuhanga Mikel Arteta yegeje kumugeza umusaruro muri Arsenal ariko ntibumvikana, aramukura aragenda. Aubameyang aragenda bobaka ikipe ya Arsenal atarimo. Uyu munsi igiye kugenda kuri Gabriel Jesus. Ati iyo ushaka gushyira Aubameyang muri ekipe yawe ni riske uba ugiye gufata iremereye cyane. Hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwemo uruhare na Bismart Rwanda. Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane, abashaka imyambaro yo gukora na siporo, amajezi meza cyane agezweho kabisa, mayo makipe akomeye ku mugani burayi yakomeye yose kabisa. Ushaka jezi original apana zazo usanga bapapira n'iki byose za fake zangwa z'amafuti, ndakubwiza ukuri jya muri Bismart Rwanda. Bismart Rwanda sibyo byo gufite ko n'amakoti ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane, amakoti ava muri za Turukiya, amakoti ava mu Butaliyani, yandi ujyana mu bukwe, yandi ujyana mu nama, none amashati agizweho amadebana kwakira kitu mu byukuri. Ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda ubundi bigufashimo gweze byose wakifuza. Ibaza umuntu kugira amakote, umuntu gufata akaguhereza jezi wifuza zose kari ku mafaranga make cyane. Mbabwiza ukuri abanyarwandakazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye y'ahantu wakuri inkweto nziza zigizwe zo kwambara ku makote, amashati y'amusirimu. Nukuri kw'Imana umenye ko nicyo gisubizo cyonyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa, yaba jezi nziza, yaba n'amakote yo gukodesha, yo kugura, byose muri Bismart Rwanda. Bakora hehe? Bakuranga mu mujyi kuri munsi gato ya Centenary House. Ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana ni posta andi bacuruza amatelefone, ubundi gahunda zikazagenda neza cyane muri Bismart Rwanda. Fata telefone hamagare 0788464892 cyangwa 0788211288. Bismart Rwanda bakwatsi. Ati ibyo Mesut Ozil yakorera Arsenal na Aubameyang akaza kabisubiramo. Ari abakinnyi bazana na Arsene Wenger bubashye umutoza bari kumwe nawe, ariko amaze kugenda biragorana cyane ko bakomeze kuza kubana wenda n'uwari umusimbuye. Hari message anga ashaka gutanga igaragaza ko Aubameyang hari umuntu batabana, hari no babana, ariko hanga Thomas Tuchel ni umuntu wabaye mu gihugu cy'Ubudage ntabwo babyirengagiza. Boehly bigasa nawe yabaye convinced ko ari gukora akazi keza cyane, cyangwa se yakora akazi keza cyane atari kumwe na Marina Gloviniska ndetse na Petr Cech. Abantu nuko ari ibintu nkubwiye aba Gloviniska na Petr Cech, cyane Gloviniska ni umuntu wakoreye akazi ya Abramovich ku rwego rudasanzwe, ngira ngo nta mufana wa Chelsea wanenga uno mudamu witwa Gloviniska. So Boehly sasa
asa n'umuntu amaze gutandukana nabo yabyinjiriyemo ku giti cye arabikora. Kuri Graham Souness arakubwira ngo Todi Boehly yinjiye muri bino binatekereza ko umupira w'amaguru ari ikintu cyoroshye, atariko umunsi kundi uzagenda umwereka ibitandukanye, ari nako nawe agenda arushaho kumva mu by'ukuri. Ku giti cya Souness arakubwira ngo genda uzane Alex Ferguson uri muri retirement, umuzana ngaha agufashe, nta kintu ari agufashe mbese akubakiye ibintu byawe ngaha. Ese koko birakwiriye ko umusaza nka Ferguson ashaka kuza gufasha ikipe ya Chelsea mu bijyanye na management yayo nka equipe? Legend wa Manchester United, umutoza ukomeye wa Manchester United mu mateka, yaza muri Chelsea akaza gufasha, akaza kuza gutwara. Aha ngaho bamaze kujya muri comment muze kuza kumbwira n'ibitekerezo bya Graham Souness turi kugana muri kano kanya. Chelsea nagari ikipe ya mbere ipenze amafaranga menshi muri buno buryo. Hari amakipe menshi agiye atanga amafaranga menshi kabisa menshi. Manchester United yatanze n'amafaranga mbere hose yari menshi baratanze. Ku gitekerezo kuri Souness akubwira ati nanone n'ubusazi kuba baratanze batanga amafaranga na gutyo, ati se niba impamvu ikipe ishaka kugera ku rwego rwo gushaka gutanga miliyoni 300 muri sezon imwe, buri muri sam imwe ntaga byumva. Ese namwe murabyemeye ko amafaranga ni menshi? Urumva ati twabaye mu generation atandukanye, ariko kujya n'uyu munsi ndetse n'ejo hazazana n'ama generation atari ku mupira wacu wamaze kwa amafaranga kurushaho. So namwe none mbabazi, niye transfer Chelsea yakoze itari kwiriye, niye transfer Chelsea yakoze itari kwiriye kuzana Cucurella. Ntago Chelsea ari mukeneye gutanga umukinnyi y'imyaka 30 nawe ukazana umukinnyi ukiri muto cyane uza kuza gutanga competition. Ntago Chelsea yakeneye ako kantu. Ese miliyoni 70 kuri Fofana na amafaranga menshi? Muze kuza kumbwira miliyoni 70 kuri West Fofana na amafaranga menshi. Umukinnyi wa pushinze agaragaza ko ashaka kuza muri Chelsea, Leicester yanze kumurekura, bikangonga yuko anasiba imyitozo akayihorera kugira ngo asohoke agende, na amafaranga menshi. Anyways, ubwo baraza kujya muri comment muze kuza kumbwira. Graham Souness niyo abivuze arabitangaza atubwira ati nta kintu kirimo. Ubwo namwe maze kuza ko mubyumva niba koko byashoboka cyangwa se mubona koko ikipe ya Chelsea yakoze ikintu kitari cyo. Cyo kiganiro nkoze aka kanya kugira ngo tubiganire mumbwire ku mupira ko mubyumva. Nimuza kuza kumva nafite kamarare kenshi muze kuza kumbabarira, hari ibitari kugenda neza cyane, ariko ndagerageza kugira ngo tubiganireho. Niyo mpamvu nje kano kanya kugira ngo tubiganireho. Ubwo muraza kuza kumbwira binyuze muri comment. Mbashimiye cyane ko muri umwanya wanyu. Rero kaze n'ikiganiro cya kabiri noneho turebe ama pre-match reactions uko equipe yiteguye biri kuvuga equipe mbere yuko baza kuza gukina imikino hari mu kanya ndetse niyo ku munsi w'ejo. Ndabashimiye cyane, murakoze cyane, mukomeze by'ibihe byiza.